hari abantu benshi rero twakomeje kubwira ko urwaye and then turavuga ngo rero tuzakora ikiganiro kuri Bagaye kugira ngo basobanure uburwayi bwawe kubera ko ndari abantu benshi batigeze basobanukirwa ngo bimeze bite ndagira tunyuremo muri make ubundi byagenze gute Navuye inkuru ndende kabisa. Ubwo twari tumaze gukora ikiganiro handi ku nyenyeri. Kwa kunyegura kubera gutakaza equilibre mba ntangiye kwikaraga mu muhanda nyine urumva hari ukuntu utakiribure nari yazamutse nyine bamaze kunyegura hizo moto umva moto ni nkaho zatuguye ahere ebyiri n'abandi bantu na wa motari wanje abantu babahererekanye izi mbavu kira gikaritasi cyarazikandagiyemo hano habamo ni na kira cyampa sandi cyanguyemo hano urumva no kuvuga ngo iyi koroni iyi ngiyi kumanuka kugera hano hepfo hose kuzenguruka ahangaha ubona nyine hose ubona hazengurutse gutya hose ese uvuga ngo ni nk'urushyirwa ubwo ni nk'akaboko iyi colonne vertebrale nyine urumva iyi ngiyi nyine yose kuzamuka nakura sinakweretse ifoto banyohereje ubwo ngo iki gice cyose imbavu kuzamuka nyine no koga ni ikibazo koga buretse ko amadobo nyine abaharagenda akaba ari gukirigita ubuzima bwanjye umubiri wanjye nta bindi niwe muntu ushobora kuba yakoza nese hari ubundi koko vugisha ukuri yego Sky2 wenda kugira ngo tuze kure urye ko twasanze uri kurya sibyo hari abantu baba badukurikiye ariko baba bataramenye ngo ese Sky2 byamugendekeye gute sha nta kintu nababwira buretse inkunga y'amasengesho okumbwirira Imana ikangumira uruhande igakomeza kunyimana sha umusa uyu mwaka nta kintu ndi buze kuvugamo kigize mwaka wambanye rwa serera bihuri ko kwifata gute sha ibi bihe ni bibi cyane birangora ariko nanone niko biba bigomba kugenda yego bakikubwira ngo umugabo yamajije kwitaba Imana niki kintu wese utekereza bakora inkuru mane z'ibipapirano ukabona nk'umuntu gukora mane nka caption wibabariye none hari ukuntu ngiye mfata nka phone ejo bundi hari umuntu wanyeretse umuntu wa postinze kuri Facebook ngo arapostinga ngo inkuru ibabaje ngo Sky2 ngo yarakubiswe n'abantu ngo none ngo yitabye Imana ngo yaguye ngo mu ishyamba ngo rya Shyorongi Ishyorongi sinigeze njyayo Yes, of course, comme tu peux nous faire que fait qu'on fasse qu'on fasse d'amba ça doit faire coming as mutoto butamwana ngenda tukative tutravoka butinyiru bwite vinishe ku majiko ndavuzwe amjero hit yo tirizuba iticuti y'ababoss tijwi ry'aba diaspora ntingejwi abandi kakaje com pandemic in the city mwuzukuru Rojama Food Shop mwana w'umugore imbaraga zikandi zuba kavuba nyita operera no speaker agacoka gatse ko Mr breaking umunsi nonero namaje kongera gukora ngiye mwami wa stage mu Rwanda ariko hagatango turi kuri Bagaye TV nkuko mwagiye mukomeza kugenda mubyumva cyangwa se nko twagiye tubi breaking akwa ni macana agiye atandukanye even no kuri Vision TV twababwiye ko ku itariki 20 mu ijoro ryaho mu rukirare bwo uwitwa Sky2 Bagaye cyangwa se CEO w'iyi televiziyo twicayeho yaje kuba yakora impanuka ubwo urumva yaratashye nyine mu rukira ya majoro yacu za kuba nyine yagongwa ni moto yari ihetse abantu babiri urumva already nayo ubwayo yari no mu makosa ariko biza kurangira moto ya Sky2 bariho bikubisasi ndetse Sky2 n'umumotari baza kuza kugira imvune ikomeye cyane ari no mpamvu twabwiye ngo tugomba kujya kumusota tukaresa ibintu bimeze gute kugira ngo even niba n'umuntu ushobora kuba wenda afite support ashobora kuba yamuhereza nayo abe yaza kuba yayitambutsa kuri nimero ziwe turi buze kuza gushyiraho hanze ara twibereye ni Gasanze ngira ngo mukunda kubyumva bivuga avuga ko yituri Gasanze ndetse na proud ngira ngo hano ni mu rugo iwe ndagira ngo tujyane muri urugendo tujye kurese bimeze bite kugira ngo mujye mwumva ngo ibintu se bimeze bite so Zebra uraza kuza kunkurikira kugira ngo gahunda zize kuza kugenda neza cyane ariko Sky2 nawe ahantu agomba kuzahakora ngira ngo uherekane ahantu abagomba kuhakora nk'icyamamare nta kuza tugiwe turimo gusimbuka imikingo ngira ngo hari harimo inzira ariko byatewe n'amazi yigeze kumutera ashaka kumusenyera ndetse asenyana bimwe mu bikorwa bye ariko hagati aho ngaho umunsi azaba yakiza ameze neza ahantu agomba kuzakora kugira ngo n'imodoka zigeze zigira gute zigeze zibanje kwinjira umanuke neza utaza kuza guhirima aho ngaho so banyarwanda rero twababwenga ararwaye ubwo just ngiye nuko nguko nza nkagira ngo nze kuza kureba se Sky2 bimeze bite Sky Hello
ni karibu se naciye mu gikari nesa no kari mu rugo nsubira inyuma se nsubira inyuma ubwo reka dusubira inyuma nta kibazo oya nibyo nta kibazo reka batukingure ngo twaciye mu gikari reka dukomanga aha ngaha oyo baze kudukuraho imiziki ariko by the way baze kudukuraho imiziki kugira ngo ibintu bize kuza kugenda neza harafunguka se ariko hagati aho ngaho Zebu urabona ko Skeletor amaze iminsi yikora ikintu kijyanye n'amasuku urabona ko ibintu bijyanye n'amasuku kabisa inzu yarayigeze kure so Zebu Mama Dobo ni karibu se ngiye mba nabiviziriye oyo ngo bimeze bite se ibintu ni neza Mama Dobo bimeze neza amahoro y'Imana ko ndeba si ibintu byabaye bisaza mwana sika bimeze bite shitani yankozemo akazi sha shitani yankozemo akazi ariko Imana irandinda noneho reba bambaye na bya biboro noneho byo kwa muganga hari abantu benshi rero twakomeje kubwira ko urwaye and then turavuga ngo rero tuzakora ikiganiro kuri Babagaye kugira ngo basobanure uburwayi bwawe kubera ko ndara abantu benshi batigeze basobanukirwa ngo bimeze bite ndagira tunyuremo muri make ubundi byagenze gute navuye inkuru ndende kabisa ubwo twari tumaze gukora ikiganiro handi ku nyenyeri sanga urabyuka ko twagikoze mu masaha y'umugoroba Kamaro yari amamagaye ngo nimusange Nyamirambo uko mumagara ngo nimusange Nyamirambo musangana na ba Pifura hari huzuye abantu benshi huzuye abantu benshi bamugisha n'umuniga bita Shizo ba MC Girlfriend abitwa ba Pasi ba Frank na Barine Arine niwe nyiri kabari we n'umugabo we Frank ari huzuye abantu benshi sinavuga Kamaro hostinze na Boro Kamaro yari ya hostinze na Pifra n'umugore wiwe na mugu bibyara w'umugore wiwe bamwita nde uriya yitwa gute wa kera Sandra Mirage Sandra Mirage yego na Eri Poeta na Pifra n'umugore wiwe masanga na ba Kamarade na ba Soti na ba Pionika ndabasuhuza nari urabizi twe tumaze kwikora ikiganiro n'ubundi ko tusanze urimo guporeza njya nicarana nabo turanaganira nta na mude y'amayoga nari nanafite abantu ubwo kwakwicara rero urumva iyo wicaranye n'abakoboyi wabowe bigereye igihe ukumva nyine warambuka ukumva wabo warinze nyine bigera igenda avuga atereka nigendere numvaga nabo warinze urumva kugumana n'amaniga bari kwitamo amayoga wowe utari kwitamo uba wumva nyine nta byadanje ndavuga ati n'ubundi hano hantu handambiwe ntabwo namara amasaha abiri ahantu numva ntari muri mudu reka mbacike ko nari imeze ndumvaga ntameze neza nyine hari bya bindi bavuga ngo inyendere bupfe ibiti byose biranyerera umusa naragutaye ndi kwigerera hano muri karitsiye ahantu bita Rufigiza ndahazi kuri ka gahanda gaca munsi iyo batsinda urenze sinzi hari abahita kuri Burende oya Rufigiza hano muri karitsiye hano urara kuri Burende nenze kuri Burende hano Rufigiza hano ntago wabonye ahantu ubona hari ikigo cy'ishuri hari station nshyashya bari kubaka uzamuka hano hari station zahane Gasanze umuhanda uzi Gasanze mu ikona ahantu hari ishyamba uzamuka hano Rufigiza ubwo njye nari ndi ku kimoto bita Ampasandi ndi kuzana na tera story n'umumotari sinzi ukuntu haturutse abapeti abakoboyi batatu utwaye anahetse abandi bantu babiri bro abanega baje birukanga noneho imbere yabo hari ikamyo noneho njye mbwira umumotari ati wowe hagarara uru rukamyo rubanze rugira ute rutambuke turarureka urukamyo ruratambuka noneho ba bandi bo kuza birukanka batwasamiye hejuru turi kwatsa moto tujya gutambuka tugiye kugenda umusa ikintu bari bafite moto ya Spiro moto yaratwambaye mu mahembe ubwo tuba turaguye ya Ampasandi ibituguye hejuru ibinaremere ifite ibiro byinshi ibituguye hejuru mu kutugwa hejuru
ko umuntu wari unwaye uriya musaza wari unwaye urabona ko ari igisore bya danje we yanguye hejuru nawe niyo moto ingwa hejuru noneho ba bandi ya moto yabo ya Spiro ihita igwa hakurya kuko burumva baratugonze ubwo hakurya kuba amakosa bari bafite imanze mvuge kubera amakosa bari bafite babashatse kwirukanka ngo baterure moto yabo bagende muri aya makosa nayayo ko numvise bavuga ngo bari bahekanye ari batatu urumva bari bahekanye urumva umwe ahetse abantu babiri yego noneho umwe umusekirite wo kuri sitasiyo abaje yirukanka bakuza yirukanka haba haje abandi bamotari nyine urabizi ahantu habaye impanuka abamotari bahita baza birukanka haba haje abandi bamotari baza bahuruye mu kuza bahuruye ba bandi ba moto bari batugonze nkaho batweguyeho iyo moto ya ampasandi niyo yabo kuko iyabo iyo Spiro yabo niyo nayo yahise igira uta ingwa mene hano ndebe igisebe ari igikomeye zero uraza kuza gufata amabirozi nta kibazo uraza kuza kuyafata yego niyo yahise ngonga niyo yahise ngwa hano abamotari baba baraje bankunyeguraho iyo Spiro kwa kunyegura kubera gutakaza equilibre mba ntangiye kwikaraga mu muhanda nyine urumva hari ukuntu utakiribure nari yazamutse nyine bamaze kunyeguraho izo moto umva moto ni nkaho zatuguye ahere ebyiri n'abandi bantu na wa motari wanjye no kuba kurumva hari Rufigiza nta bantu benshi baba bahari abamotari baje rero nibo batweguye noneho mu gihe babandi bari kurwana no kwegura moto yabo ngo bayijyane babona umusekirite yaje yirukanka abarabahosheje nyiri moto wowe wari uyitwaye babiri bahise birukanka nyiri moto arwana no kugira twari yiwe umusekirite amubana Kibamba hahita haza abandi bamotari haje abandi bamotari batangiye kumusaza nibwo umukobwa yahise ankandagira hehe hano mu Rubavu ndi kwikaraga hehe mu muhanda kwa kundi nyine uba uri kugenda wikaraga niho uri kubona bino bisebe n'izi stafu n'ahangaha mu maso nyine ubona hangiritse umukobwa yabankandagiyemo hano mu Rubavu abasimbukiye mu gishanga cya Rufigiza abarirutse abandi babiri barazamutse mu Rufigiza hejuru abandi baca inyuma y'ira station undi azamukira kuri station undi yaciye mu ishyamba sinzi yo yarengeye yego abantu musa ariko moto yarayisize moto mu kuyisiga rero ngiye nahise mera nk'utaye ubwonko umva umuntu amaze kugukandagira moto mu Rubavu n'akaboko nawe wanaguye ufite n'ibikomere urumva transfo zahise zihinduka ubwo mba meye nk'utaye ubwonko abamotari babaranteruye abavumwe bitangira no gusakuza ati umusaza arapfuye babatangiye guhuruza nyine bavuga ngo Skayita arapfuye noneho rero babaranteruye mu kunterura baravuga ati duhamagara ambulance motari wari unwaye urumva we yakomeje kwiyumva aravuga ati uyu mubanze mumujyane kwa muganga duhamagara ambulance baze batera imetero abamotari babaranziritse jugujugu no kungeza hehe kwa muganga ubundi bo bumvaga ko napfuye babangejeje ku Kagugu kungeza ku Kagugu kunyakira ku Kagugu byaranze ku Kagugu bahita bansabira iki transfer yihuse ingeze hehe Kibagabaga umutima ati reka ngiye simva hano nta muntu wo mu muryango wanjye ungezeho yego amagara abantu bose ndababura n'uyu nguyu ntiyitabye telefone nahamagaye Kamaro ahamagara umugore wiwe umugore wa Kamaro Bisabo niwe wahamagaye Mama Doboy ahita yitaba telefone baramubwira ngo ngize impanuka abandi bamotari kurumva haraza Rufigize kugira hano Gasanze abamotari bose babazi naha mu rugo yego harimo umwe rero wahise wirukanka ahita avuga ati reka njye gutora umudamu uwo rero nawe azavuza induru avuga ati Skayita arapfuye uyu rero nawe ni nko kuza yisize insenda aza yirukanka bahita banjyana Kibagabaga nuko urugendo rwagenze ndumva nageze Kibagabaga saa 8 z'ijoro gutyo iyo manuka baye nkasangaye impanuka yabaye ndumva ari nko mu masasita kuko ngiye bakamaro nabasize inyuma wakundi akabarika batrika afunga ushaka kuba yitahiye urumva urugendo ruva Nyamirambuza ni Gasanze ruba rwabaye rurerure abizi n'amambutiyaje ibyo byose ambutiyaje sobora ko yarabaye saa 7 sanga kuko sinigeze mpinda ku Kagugu
umuntu ashobora kwita yibaza wenda turaza kuza kugira kugira ubashe no kumeza kurya ashobora kwita yibaza ngo ese ko wenda we bahise bagutwara kwa muganga igitaraganya barengera mu magara yawe cyangwa se ubuzima bwawe baba baregeze byibura wigeze ukurikirana wumva ko impanuka yapimwe urumva nicyo uwo mumotari wari untwaye yasigaye ari byo bintu arimo nyine we yasigaye ari gupimisha bari no kudekarara nyine we moto yiwe bahita bayicyura kuko nawe yari yakomeretse nawe bahita bamutegeka yuko agomba kujya hehe kwa muganga ariko ya moto polisi imaze gupima imaze kugira imwe ya sipiro yatugonze na ba nyirayo barayitaye en fait baba barigendeye nyine barayisize baba baragiye nyine ba polisi yitwara basigara badekarara uwo mushoferi wari untwaye nawe abashe kundeba hehe Kibagabaga ubwo rero twatinze Kibagabaga urabizi umurongo w'Ikibagabaga ari ibisazi kutwakira bibisazi ariko bw'amahirwe baratwakira batwakire nko mu saa 9 saa 9 badushakira ahantu umuntu aba yiyegetse mbere yo kugera ku Kibagabaga hari uburyo ki wenda umuntu ashobora gusiga moto bitewe nuko ashobora kuba wenda afite ubwako nta byangombwa wenda afite nibyo barabiteganya kubera ko umuntu irukanze agasiga ikinyabiziga buryo iyo wakoze impanuka kuba wakoze impanuka uri umushoferi ntabwo ari ikibazo kuko ushobora gupimisha ahubwo ashobora kwirukanga aketse ko wenda umuntu apfuye akavuga ati atagira umuntu unyicira aha cyangwa se wenda akaba nta byangombwa afite mwaje kuza gukurikirana wenda musanga uwo muntu batwara afite ibyangombwa umva ukuntu ibintu bimeze ubundi amakuru nge nakuruye ndi Kibagabaga ku bamotari ndi gusohoka bambwiye ubundi bariya bo bacitse uriya wankandagiye nyine already we yarazi ko napfuye bitewe n'ukuntu nari ndi kwigaragura mu muhanda urumva we yirukanse avuga ati n'ubundi nzaburana n'iki n'umuramba wo kuburana n'umuntu muzima ariko birabyana byangonze bishobora kuba nta kategori bigira urumva bishobora kuba byari byanasinze urumva abantu benshi bakora ijoro rega ntabwo ari n'ikibazo kuko ubusanga benshi batagira ibyangombwa ntabwo byari kuba bari banasinze urumva kuko batubwiye ngo moto yabo bayifatanyemo ibiboro by'amayoga barimo kunywa n'amayoga bo baje bisindiye nyine simbizi uburyo batugonze simbizi ibyo sinanakeneye kubimenya nyine ugeze Kibagabaga barakwakiriye ariko nanjye ubwo nazaga kukureba wari urimo kumbwira Kibagabaga ukuntu byagenze kubona serivisi ku bitaro bya Kibagabaga ni ibintu bigoranye cyane kubera haba huzuye bro inkomere ziba ziri gutya umva ambulance bitunda buri kanya aba ari ambulance zitunda wagira ngo ni nk'ibiryo byo muri pamu baba bari gutanga bro ntabone ishusho itabaho ndabyibuka banyakiriye mu masaa moya saa moya ndadiringa saa 2 bancisha mu cyuma kuncisha mu cyuma batanga ibizamini bankora control ibiki n'ibiki bakomeza kundiringisha ibindi bintu banjyana ngaho bita muri shinyiriza bamaze shiririza nimba rishiririza mu kumara kunkura aho boro rero nibwo banyambitse kino kintu barambwira ngo bagiye kumpa ibitaro amadobo aravuga ati kareka ntago nakemera ko umusaza rara hano hantu kubera bro abantu babahererekanye amadobo aravuga ati mumureke njye mucyure nzajya mpora nza kumwivuriza njye nzajya mwizanira kwivuza nuko rero we waje wa mwanya bari banyoreje mu bitaro bamaye imiti bahita bananyura direct kugira nze nyinywera bari n'uburyo ndyama kuko iryo joro urumva sinigeze ndyama kandi navunitse bro urumva Kibagabaga nabashije kuhagira kwa natwe twageze hariya mu Kabuga baratugonga wayibiti noro ntwaye biba ngombwa ko n'ubundi nabikorereje tuza dusanga twakerewe dusanga bamaje no kwava ariko hagati aho ngaho amakuru wakomeje kugenda umpa wari wambwiye yuko waje kugira ikibazo cy'urutirigo niba ari urutirigo so bibona se yego urumva izi mbavu kiriya gikaritasi cyarazikandagiyemo hano habamo na kiriya cyampasandi cyanguyemo hano urumva no kuvuga ngo iyi koroni iyi ngiyi kumanuka kugera hano hepfo hose kuzenguruka ahangaha ubona nyine hose ubona hazengurutse gutya hose ese uvuga ngo ni nk'urushyirwa ubwo ni nk'akaboko iyi korone vertebrale nyine urumva iyi ngiyi nyine yose kuzamuka
sinakweretse ifoto banyohereje yego ukwanga iki gice cyose imbavu kuzamuka nyine nuko byagenze nyine iki gice nyine nicyo gishobora kuba cyaracomotsemo nagize n'amahirwe make ngirayo hari aboro ngo muganga w'amagufa adahari zimbana so niyo mpamvu ubona bigeze iki gihe shaka ubuzima butaragarukamo neza yego iyo buba bwaragarutsemo neza se simba naraje muri show yawe sinabonye waraye ubyise umwanda muri Kigali Universal hahiye so sika mbere kugera muri ibyo bya show hari uburyo umuntu atayibaza ngo uyu mwanya none agiye gukurikira hiki wenda wabonanye na muganga abona ko wenda icyo kibazo cyabayeho ariko already urana ko no kubasha guterura isano yo kurya nturi kubibasha baragutameka nk'umwana nka Doboy umuntu akwita yibaza ngo uyu mwanya none noneho haraza gukurikira hiki ubonye ubuvuzi wakira cyangwa birafata igihe kirekire ikintu gikenewe ejo ngiye nzajya kwa muganga ejo mu gitondo kuwa mbere yego nzajya guhura na dogiteri mukuru nyine w'amagufa ansuzume andebere nyine urumva banshishije mu cyuma ibisubizo ariko ntabwo bigeze bagoreza ubutabazi wenda ntabwo nyine bamaye ubwibanze ntabwo bamvuye mu buryo bushoboka kuko urumva bo bamaye paracetamol urumva imiti y'ibikomere nyine kugira ngo wenda ibikomere bibashe kumva urumva yego urumva rero ntegereje ejo kuzindukirayo nkajyayo kwa muganga nkagenda nkabonana na dogiteri akambwira byambera byiza bakama transferi nkajya kwivuriza ku bitaro nyine bisanzwe ari bijyanye n'amagufa kuko urabibona ndahengamye urabona sinakegama nk'ubu ngubu nimba negutse nk'uku kuryama nk'ubu nibera muri iriya ntebe yego njyewe iriya ntebe niyo cyo gitanda cyanjye nibyo bintu sinajya mu buriri kubera ko igitanda aba ari kirekire sinajya mu buriri sinajya nsaba kuryama ahantu muranegamye nyine tu yego usibye kurya udashoboye ko byo biragaragarira amaso ibindi bintu birakugora kuba wabikora ni nk'ibiki kubyuka kugenda kujya no mu bwiherero birumvikana kubera ko urutirigongo buriya nirwo duhereza balance so hari abantu badukurikiye rero batigeze avuga noneho koga no koga ni ikibazo koga buretse ko amadobo nyine aba haragenda akaba ari gukirigita ubuzima bwanjye umubiri wanjye nta bindi niwe muntu ushobora kuba yakoza nese hari ubundi koko vugisha ukuri yego Skytu wenda kugira ngo tuze kure urye ko twasanze uri kurya sibyo hari abantu baba badukurikiye ariko baba bataramenye ngo ese Skytu byamugendekeye gute kuko first wenda turashimira abantu bagiye bagupostinga ariko bagiye bakoresha aka video wenda k'amasegonda 30 tuboro twanjye natwo nagiye nishyira ntabwo umuntu ashobora kuba yamenya ngo bimeze bite nta nubwo umuntu yabasha kuvuga ngo wenda se buno burwayi bwa Skytu byamugendekeye gute se azakira gute bizagenda gute uyu mwanya wa none usibye kubejo uzajya guhura na muganga ukareba ngo bimeze bite nabonye ari mu bikorwa byo kuvugurura nahoze mbivuga ari hanze mbona hana amazi yagusenyeye mbona ufunze n'inzira urumva kwinjira hari mu rugo nabo bwabyo ngira ngo eho nejo bizasaba kuguterura kuko nabonye ari gusimbuka nza kuza kwibaza ngo se uyu mwanya wa none mu nshuti zawe turabizi ufite inshuti mwagiye mukora muri za B1 ufite ababosi bawe ufite abantu badukunda ufite abantu bakunda wabagaha ibiganiro zararana amakuru urumwe mu bantu bakoze amakontent agiye atandukanye ngira ngo zayicara wiga abantu bagiye baryohereza abantu bakishimira showbiz nyarwanda n'uyu mwanya kubuda hari n'icyuho kubera ko hari ibintu byinshi bakwiye kuri gukora wagakwiye kuri kuvuga ko ibitaramo bimwe biragenda biba ndiko nagakwiye kubandi kuvundira hari ibyo wasezanyije abanyarwanda bakwiye kuri gukora wenda ndagira ngo ugire ikintu tubwira wisabira abantu bawe bakunze ibyo ukora bakikuna n'ibyo ukora n'uyu munsi wa none nta kintu nababwira uretse inkunga y'amasengesho akumbwirira Imana ikangumira uruhande igakomeza kunyimana yego kuko urabyibuka ko bijyanye n'ubushobozi nyine no kwiringa kuko urumva ibintu byabaye Izagara Benove kugira ngo uzabwire umuntu ngo ubufasha ibi n'ibi umuntu ajya akora ikimuturitseho nk'ubu ngiye mba nshimira nka boss wanjye Muchoma J yego Muchoma J ejo bundi niwe wambwiye ati mungu wanjye reba ukuntu banza ukafata n'imifupu ukabanza ugaterekamo yaragize n'ibyago warabimenye yarabimbwiye Muchoma J yapfushije nyirakuru Muchoma J yarabimbwiye niwe wambwiye ati banza ugure umufupa ubanza uterekemo ubanza umere neza yego na voka wanjye bita Dadi w'umupasiteri ugendana na Kidama yego ni nawe hoze ubwo urumva rero iyo nagira Dadi niwe wanansobanuriye ibya siranse yego Dadi niwe wambwiye ati Skytu ati ngiye nubwo nkora muri ibi bintu
ati biragusaba gushaka umwavoka yego wo mu usobanukiye ibintu bya traffic akaba ari we uzakudiringira ibintu byawe byo muri assurance yego kugira assurance rero ukuntu izagukurikirana tukomeje kwivuza gutyo wasara n'inzu wayigurisha yego rero birasaba yuko ushaka umwavoka agakurikirana ibintu bya assurance kabikurikirana kugira ngo urebe ukuntu assurance kuvuza nyine gukurikiranira ubuzima bwawe hafi. Umwavoka se wabashije kubona amafaranga yo kumwishyura cyane n'ubu ngubu ntabwo uramubona? Kubera ko ejo negereje kujya kwa muganga bizi ibintu by'abavoka abavoka ni nk'abakomisiyoneri urumva sinapfa kwivanga mu kazi k'abavoka ntarabona amafaranga yego urumva n'uwagakwiriye kumfasha urumva ntago ari ibintu byiwe nyine yego urumva rero biransaba gutigita umwavoka ugomba kwirukanka mu bintu byanjye kugira ngo n'ubuvuzi rambe nyine urabizi nige responsable w'uyu muryango yego ndi papa nk'imama ubuzima bwose we turakorana ubuzima bwa buri munsi urabuzi yego ubwo nawe tukubita iminsi mba maze nihiringa urebe n'uburyo nari maze igihe amafaranga yose nabonaga ndi kuyubakisha hano urabona imvura yaransenyera hepfo urebe n'igihe nari ndi kwivuza ukuguru urebe n'ibibazo byo kurwaza umwana mbese uyu mwaka nimbona ngusoje amahoro nzatanga ituro ry'ishimwe imbere mu rusengero indani kabisa yego ngira ngo wenda uyu mwaka nibwo wavunitsemo akaguru already asibye n'akaguru waje no kugira n'ikibazo cy'ijisho muri uyu mwaka ngira ngo nibwo wagiye kwivuza ijisho n'ubu ritaranakira si muri uyu mwaka ijisho ndimaranye igihe kirekire ariko muri uyu mwaka nabwo wararyivuje oya ho ijisho ryo bakuyemo indodo harira bakuyemo contact lens yego byo mporanye yivuza buri gihe yego abantu bazi ibintu by'amaso ijisho iyo bari bazi kugira ripfe gukira bisaba guhozaho gukurikiza imiti ya muganga everyday yego nuko nguko nyine tu nandi kuvuga ku byabo byakubayeho uyu mwaka nabwo warwaje doboyi ngira ngo sinzi nawe wenda niba yarabashije gukira wenda nabyo uraza kutubwiraho gakeya ni nabwo wanavunitsemo doboyi we ameze neza bagiye gutangira ibizamini sha umusa uyu mwaka nta kintu ndi buze kuvugamo kigize mwaka wambanye rwa serera ariko buriya nemera yuko ejo bundi hari umumere waje kunsura hano ni inshuti ya mama doboyi mamashusho niwe wambwiye ati Skyto ati ahubwo ujye ushima Imana ati ahantu bita Rufigiza ati ni wowe muntu numvise uhakoreye impanuka ukarokoka ubundi Rufigiza ngo niho hantu hamaze gutwara abantu benshi n'abantu batuye muri uyu murenge wa Nduba hano Gasanze bazi Rufigiza umuntu ukoreye impanuka Rufigiza akaba muzima sha umusaba ari umunyamasengesho n'uwo mumereje we rambaje akuse ubundi yitwa gute ati nitwarirwa abasenga teshatu nitwarirwa abasenga koko Rufigiza nta muntu ubundi ujye uhajya Rufigiza ngo uhakorera impanuka hari Rufigiza n'abantu bibatsinda bose n'umuntu wese yaba uruturuka akagugu batsinda uzamuka n'abanyacyonga bazi ko Rufigiza ry'abantu Rufigiza imeze nka cyacyuzi cyo kwa Nyagahene yari munsi ya Faisal ubundi Rufigiza iyo ukize impanuka yaho sha ubundi ubu nagakwiriye guhita mpindura izina nkitwa Uzarama oya nahirwa abasenga ariko ni ryiza nyine yagakwiriye kuba ari akayeke hahirwa abasenga nyine ni sawa ni izina ryanjye ariko nyine hari akayeke kagakwiriye guhita kajyaho nka ka Uzarama nyine kuko Rufigiza ngira rya bya danjosi wageze hano muri quartier uze kubaza nk'abantu n'ubwo ngubwo mama Doba yaza kubona uko ibimotari byagiye bivuga utugambo ngo Skyto yapfuye umumere yahoze ne restaurant uburyo ngo Doba yavuye ku ishuri ngo umumera musuhuje ngo Doba yamubwira ati mbabara cyane ati papa wanjye yapfuye noneho uri kuza umbwira ubusa ngaho nyumvira nibihuha none hari n'abajama bagiye bahamagara ubwo bateza abatsindere kwa kundi habamotari wabuzuriranye rwose rero bumvaga ko nagize ute nitabye Imana ariko nyine ntago byabaye Imana yakomeje kunyimana Imana yarakwimanye so mama Dobo ntabwo twasoza ikiganiro twagushyize muri frame yacu nubwo twasanze uri mu kazi katoroshye tube no kukubaza wenda uburyo n'ibintu nawe uri kugenda bikugendekera ibi bihuri ko kwifata gute sha ibi bihe ni bibi cyane birangora ariko nanone niko biba bigomba kugenda yego bakikubwira ngo umugabo yamajije kwitaba Imana iki kintu wese utekereza oya ntabwo bambwiye ko yitabye Imana ngiye bisaba ni wampamagaye nka saa saba n'igice gutyo
arambwira nabanje no kutamwitaba nari nibereye mu bitotsi nyuma yaho mbona akomeje kumpamagara cyane ndamwitaba yego nuko arambwira ngo se wamenye ko Skato yakoze impanuka nose ubibwiwe nande hari umuntu uduhamagaye yego ni Kamaro se bari kumwe ngo reka telefone ya Kamaro yavuyeho nuko yego ndamubwira ati reka mpamagare telefone ye mpamagara telefone ye yitabwa n'umumotari ahita arambwira ngo aje hano kumfata nanjye icyo nakoze nahise mpamagara iwabo ahavuka mpamagara mama we ndamubwira rero ni Skato yakoze impanuka barambwira mutwaye ku Kagugu ubwo niho ngiye ubwo wareba ukuntu uza ugasigarana abana yego nuko hashize iminota mikeya rero nibwo umumotari yahitagaze yego tuhita tujya batwohereza Kibagabaga yego kwita mere se yaje dusanga Kibagabaga nko mu masaha 9 z'ijoro. kwita kuri Skato urumva urimo kumukora n'ubundi ya mirimo ukora n'abana ukita kuri Skyra na Sky na Doughboy already ibyo bintu ntabwo bibura kugura ko ndana n'umukozi ufite none se nabigenzana uyu mukozi ndamufite yego wenda ntabicikira ese kari inshingano zanjye wabishyira he ngomba kubikora nyine yego wenda ngira ngo Skato ntabwo turi buze kuza gutinda kuko already twajya dusobanura abantu bamaze iminsi batubaza ko utari gukora ibiganiro hari n'abandi bantu barimo baragenda bakubaza ko wenda uburwayi bwawe bimeze bite uko wenda ntekereza ko wabaga usibye kuba ari wawe ariko ryo kinyamakuru cya mbere gishobora kuba kigusuye ubu uyu mwanya none umuntu ushobora ko wenda ubu ni n'icyanjye yego nicyo kizakijyaho na breaking zanjye tuba twaragize amahirwe y'iteka katwera platform yego ubu tuzajya twishyiraho ibintu byacu ubuzima bwacu ubundi nyine ufite platform ibigomba kujyaho ubuzima bwawe bwa everyday nyine yego n'ubundi gahunda yacu sirarana amakuru se n'ubundi bararane n'aya makuru nyine tu ejo hatazagira umuntu ujya no gukora inkuru z'ibihwihwirano abantu biharaje gukora inkuru batanazi nk'umuntu akagenda agakora nk'inkuru ngo Skato yapfuye sugo umuntu yakoze nk'inkuru ngo napfuye kandi ndiho cyangwa se ukabona umuntu aragiye yakoze caption atanazi ugasanga akuzema ibintu agiye kuri post za Facebook aranditse ati runaka ati yarayapfuye ngazize ibini batazi n'ukuri rero twebwe amakuru tugomba kuzajya tuyabihera kuri platform zacu n'abashaka wenda kuyakoreraho ibindi mu gukora inkuru bazikore nyine twe twabihereye fact zacu ku buryo batajya kubeshya abantu ugasanga bagiye guca hirya no hino njya mbwira abantu ngo turabacancuro already akazi uri gukora usibye kuba urwaye ariko ntabwo warwaye umunwa kuko wenda turaza kuza kubisobanura akazi ubukora akagusaba kuvuga abantu bo kuri Wabaga ikibazo cya nyuma uraza kuza gukomeza kubahereza amakuru urarwaye tugiye gufata pause yo kuba dutegereje igihe uzakirira biraza kuza kugenda gute bano bavureka nkubwire babizi Kigali rero ukuntu bimeze Kigali ntago duhinga subize se Kigali ni duhinga Kigali bidusaba kwataka ntabwo waba ufite umuryango ungana gutya ngo ubure kutataka kandi urabizi keretse abantu ari abantu baba bagira neza mani bakunda gufasha haryoshya kubona ukabona umuntu aragukandiye akavuga ati musirikare ngedere ngo terekeho nkabungaho banze umere neza ariko ngiye nimbona ngize imyuka nyine tu n'ubundi umugani w'abantu nagiye kubona mbona muri comment bagenda bandika ati Imana ishimwe yuko umuntu utagize ikibazo akobura ntago bazi imbaraga z'umuntu bura ikintu bita ibihaha cyangwa se hano imbavu zitera esprit umwuka usohoka kandi barabizi dukoresha imyuka myinshi urabizi ukuntu tuvuga nk'amasandi nawe urabizi wagira ngo badukuye amavata mu kanwa umva rero babisaba kugira ngo twe tuvuge dufite imyuka ngewe ejo nimva kwa muganga nkanywa imiti fresh nkabona ibiporezo nkamera neza iby'urutirigongo sinzabyitaho urutirigongo nzambara iyi staff mpfa kuba umunwa ari muzima urabizi twe ntitugira n'isoni singenge sinkiri isongi ngo ndagira ikibazo cyo kuza kuri kamera ngo kuko ngo mfite ibisebe oya ngomba kwiyakira kuko na ba Feriwap bafite ikibazo cy'ijisho rimwe barareba barakora ubusubu nini njya guhangayika ndahangayikishwa n'ikina niyo Bosco nawe aho akora ibikorwa byiwe nta kintu kigomba gutuma nakora ahubwo abantu bicare biteguye inkuru zirahari mbafite ama breaking news ya danje mfite breaking
ngomba kubatamo ya The Ben nta n'umuntu n'umwe uyizi. Yego. Mfite breaking ya Bruce Nore watumiye Davido imva n'imvano yo kugira mutumire n'ikiri gutuma Davido ashobora gutinda kugira Kejeri. Yego. Nabyo ni ibintu bigiye bitandukanye. Bafitiye inkuru ya Bruce Nore y'uburyo yatinze koherereza amafaranga Davido kugira ngo atangire nawe aposting ibitaramo kuri social media ze mu buryo butandukanye, kubera ko buriya ngo Bruce Nore nawe yifitiye ikibazo cya depression bitewe n'ibyo DJ Manforese yamukoreye ubwo yamutumiraga kuza. Ntabwo nshaka ko tubyinjiramo ahubwo icyo nashaka kumenya nuko nyine izo breaking uraza kuzitamba. Umva njyewe ejo nimbona ngiye muganga nyitayeho fresh, ubundi njye nimbona ibiporezo nkabona imbuto ku gihe, nkabona amata nyine nkongera nkasubira muri ya system, kuko urabyumva kugira ubone imbaraga bro, utabibona gutya simba gatanya. Turafata amabirozi ese Skytu reka nkwaze ikibazo kimwe. Irene yakugezeho? Irene ntabwo duherukana. Wamubwiye ko urwaye se? Ese Irene yabiyoberwa? Ntabwo Irene yabiyoberwa. Yego. Ahubwo uvuga ngo ushobora gusanga nawe kubera n'imiriro nari namwakijeho, ushobora gusanga nyine nawe urumva nawe arakibere mu bibazo bya Veste Hadrocas. Dore usanze ari nabyo narindi kureba arakuri. Wa mugore we yaramwemeye mwe wavuze n'ubu neze umuriro wamwakijeho niyo ko waravuze ko afite. Oya ibyo nibimureba. Vuga ngo ahubwo nawe ikindi kintu urumva nawe aracyafite urwikekwe imihanda rwo kujya imihanda, kuko nk'ubu ngubu ureba nka Sadate, usanze Sadate ari kumurekuraho imiriro avuga turiya mwana yagize iki, yagize ikibazo cy'abajyanama babi. Nibyo Sadate yavugaga mu kiganiro hano hamwe na Oswakim. Umva rero ushobora gusanga nyine nawe kiri muri rwa rwikekwe bitewe na fame n'amagambo agiye atandukanye imihanda. Ushobora gusanga ariko nyine tu nabishobora mu rugo arahazi, ni umuji wanjye hazangeraho, natanabishobora azaheze nyine, kuko n'ubundi ntago ahora gahanze. N'ubundi ushobora gusanga none se atangezeho ukangeraho, byose si kimwe. Nta mpamvu yo kugira ngo nyine uvuge ngo bimeze gutya. Cya mbere nimba mere yangezeho, vie yangezeho, si n'ibyo ngibyo. Fa kuba umudamu wanjye ari kunyitaho, n'ubundi niwe kiziriko cyanjye. Uyu niwe kiziriko cyanjye, niwe ugomba kunyitaho. Ubwo nyine ibyo tuzabona nibyo bigomba kudutunga, kandi nawe ntago yansaza, abizi yuko ubuzima dusanzwe tubamo, azi ko ubuzima bwanjye ari ubwo kwirukanka imihanda, ari ubwo gutigita. Ubwo ibyo azabona bidasanzwe nk'ibyo namuhaga agomba kubyihanganira bitewe na situation turimo. Yego. Impamvu nari nanze urugero ni umwe mwenda mu nshuti zawe cyangwa se mu bantu bashobora kuba bagira icyo bagufasha, ariko n'abandi mwese mushobora kuba mwaza gusura Skytu. Amarembo arakinguye, ubwo sinavuze ba buri ngwe na ba buri kanda bahamagaye muzaze gusura Skytu. Turabwira wenda abo mwagiye mukora muri B1 mumeze neza, mugire muze musure Skytu muvandimwe wanyu Even Akamaro inkota y'amatovu. Ntabwo aragirana hano sibyo? Shaji umwe muri show sinzi niba narahageze. Shaji wanjye kabisa. Kamaro nyumva kwa muganga kabisa, sangurira ikarito y'amata kabisa. Yego. Ubwo rero nabandi mukomeze mugende musupportinga Skytu. Iki kiganiro tugikoze kugira ngo tubabwire uburyo n'uburwayi bwa Skytu bumeze, ariko yego guruze na baba canshuro bandi. Yego. Bakora inkuru mane z'ibipapirano, ukabona nk'umuntu gukora mane nka caption. Wibabariye none hari ukuntu ngiye mfata nka phone. Ejo bundi hari umuntu wanyeretse umuntu wa postinze kuri Facebook. Ngo arapostinga ngo inkuru ibabaje, ngo Skytu ngo yari yakubiswe n'abantu, ngo none ngo yitabye Imana, ngo yaguye ngo mu ishyamba ngo rya Shyorongi. Ishyorongi sinigeze njyayo. Undi yarapostinga ngo Skytu ngo mu ijoro ryahise ngo yatashye ubukwe bwo kwa gatatu baye, ngo yatashye ubukwe ngo abagizi ba nabi ngo igihe yari ari gusohoka ngo baramukubita, ngo ubu ngubu ngo ari mu bitaro bya CHK. Mu bitaro bya CHK abandi nabo ngenda bapostinga rest in peace Skytu. Nagiye mbona abantu kuri Facebook. Kuri Facebook ho inkuru zaho n'ubu nta nubwo ziba zinizewe, kubera ko inkuru zaho ni nkizo kuri Twitter, bana naho niho hana bamakuru utapfa kumenya hana bakora. Ariko hagati aho ngaho ukuri nuko nguko ukwitwa Skytu arwariwe igasanze, ngira ngo mwayibonye. Niba ushaka kumusura ushobora kuwaza ukamureba, ariko hagati aho ngaho ntabwo twajya tutavuze nimero yawe. Nimero yanjye iri hejuru. Ariko twanayisubiramo 0789 40 11 90. Yego. Ushobora kumuhamagara
cyangwa ukamwandikira ntihagire umuntu umpamagara mbaza ubusa rwose. we yashaje nko kureba ariko biremewe amamagara wenda afite ibintu agiye kumbwira. Hari umuntu uguhamagara akubwira ngo yo ngo Pole ngo ndagufana ngo twabuze ibiganiro. Umbabarire rwose, mbabarira ntumamagare uzi ngo ugiye kumaramo umwuka none ufite ari mukenya ugiye kumbwira utuntu tw'amafuta. Ari nk'umuntu uguhamagara ngo yo ngo none se ngo wankoreye ubuvugizi ngo inkoko yanjye ngo yagize ikibazo. Nk'ibyo bintu mpamagariye kubera ko ntanze nimero yanjye, ubwo ugiye kumbwira iby'inkoko ndi Ndahiro Valence papi. So guys, reka tuza guhishuduka twabisetsemo kandi umuntu ababaye katubabwiye ngo ibyo byacu nakagaruka Jobless. Come in the door for Sky 2. Wow.